barimitse mu mitima yabo ibintu biti inzangano inzangano ni bimitse mu mitima yabo ibintu byo kutwita injajwa eh injajwa irenze uyu mudamu ubeshya akagiye kwivuza tukamubona mu rusengero uyu none so uwo mu bishop watangaje akagiye kumwakira uyu ni wa mu bishop amuhanure ko rusagara zapfa ageze rero ku kibuga cy'indege aho dutegereje kwakira Pastor Mutesi turi kumwe n'abantu benshi batandukanye abantu ni benshi kandi abantu barishimye mu cyo Rwanda bizaba ribiro umunsi weje kwa gatanu moja na ule mtoto alizaliwa na ule w'ikirara yari yaratwaye umunane we mwana mpotevu alikuwa ku kibundu abantu tubabwiza ukuri ko ntimwumva ukuri ntabwo byashoboka bya makuru mfite nuko uyu mwene data ari mu gihugu cy'Akenya kandi yibereye mu ivuga butumwa sibyo yego tekereza rero aho ivuga butumwa rihinduka uburwayi bo buretse gato y'Abanyarwanda ubuyobozi bwimo buratwigisha kwigira uri umugore twafatiraga hi kitegererezo urambara neza uraberewe ufite YouTube channel uba muri etage ese nta kimwaro biguteye kubona umuntu uba muri etage ari gusabiriza amafaranga yo kujya kwivuza abambara ibiwe mwebwe nta kimwaro bibateye cyo kubona umuntu ashobora kuba yagira situation akarinda kuza kuyivuga kuri media atanafite inshuti yabwira mu gikari ngo zibikore mu buryo bwazo ni ikibazo gikomeye nta kimwaro mufite ku buryo umuntu atega indege akiri ku kibuga cy'indege akabanza kwifata amaselfie akifotora akereka abantu ko agiye muri kumva nta kimwaro ikibazo gikomeye cyane yururuka bigafatwa mwari bwabo n'abayobozi bacu abaministre n'abandi bayobozi bajya kugenda baraza bagatumiza ama kamera ngo nimuze ngo turagiye none se ako kantu numvise aka kantu hospital Pastor Mutesa yiyobate na Agape Solution Church nyine Pastor Mutesa ayobate akaruhukira mu rusengero kandi agiye kwivuza abeshya akagiye kwivuza kandi agiye kubwiriza ubutumwa nese icyo gihe bari ubutumwa urumva atari kimwaro kuri twe bakoze ibimana cyo kintu nshaka kubwira abantu unyanga azanyange nubundi ni ahandi namenyereye gupfusha nkihambira ariko mukaniyo nanga kandi zuke banza witonde ayo magambo de yanze uretse wamenyereye gupfusha kwihambira se kubera yanga nabonye hari abantu nawe ntukare mu rwango mu mitima yawe gutobara batagutabara niyo yayo nubwo ari wowe uri uzaje barorera ubundi se abantu baraga ufite imodoka zuke ko tujyanye ibibazo kuri kamera uruhinja rwo mu ndaro rwagize ibibazo banza wumve twe dufite uko dukemura ibyacu uwo mbwira naba dukurikije buretse reka nyine nkubwire icyo Silas azira ku badasigana yego azira yuko umwe mu bayobozi b'abadasigana yamugiriye inama yo gutoroka arangije aramubwira ngo ni imfungwa ntuzange murire urumva yari ari kumwigira yari ari kumugira inama y'imico mibi yego yo gutoroka igihugu yego arangije ndaramusubiza nti ibyo nakoze nge nta mutima ucira iki urubanza ni imfungwa ibyo hano bitubwiye kuri libo yego ni mfungwa ntimuzange murire yego ntabwo mubadasigana nkibarizwamo kuko nasanze imvugo yabo atari yongiro yego ntabwo ari abadasigana ahubwo nge naba batiza irindi zina ryitwa ngo iki nabasigana washobora kuba hari umudiaspora ufite amafaranga menshi ejo numvise bino gwanurwa ngo ushobora kuba agenda kuzaho ibiganiro ngo ushobora kuba agenda kuzaho ibiganiro ibiganiro byande bya Silas ane ntawe ntahiwe umva nkubwire za materiel yego nge wazajyane si ntahiwe nubundi simbeshejweho nawe ariko niyumve niba ari umukozi w'Imana ko kavugana nayo nta mana imutuma kuboroka abantu cyane ko nta muntu n'umwe uba wamusabye mbo ibyo byo byose nange umuntu uza kundeba mu bwonko akandebera mu bwonko ubusa sinabuza yo kwigura mikorofone ukaze kunsezeranya ibyo utari bukore atambutse ikiganiro kurikirana ukati buretse kunengaza cyane buretse kunenga buretse uriya mugore akora ruko Imana yavuze buretse kunenga oya iyo nta mana juste wamba wamfashe cyane ayo ankunde nankunde nta mana imukoreramo juste wamfashe cyane Imana imutuma kuboroka umuntu ikazongeka mu ngo ngaho borokora ni iyi nimukambeshe muri abanyenzere urumva niba cyo mu bibazo uyu busi n'abashaka mu bibazo twavuganye nawe inshuro nyinshi nta kintu nigeze nta n'umuntu njya nsaba avugana nanjye arambwira ngo arashaka kungura mikorofone yego ngo ningende mbaze mikorofone ndazibaza maze kuzimubaza ndamubwira araje arambwira ngo sawa igihe ni ryari
sinzi Juste ikigano yakoze ahita boroka Juste na muborokana na Ezekiel Imana ituma Chantal kugira inzika zimeze gutyo ni Imana nyamara icyo yagenda gukora kwa Juste yaragikoze najyana ibye arorere ariko nakaze kubeshya Chantal niba yarambiye ngumva rero yarambiye utumva rero mwana wanje azankure nawe akazi mfite ngiye kukuboroka nzakuborokora nkushira materiali zose mu yago na sabe wemerande yago na sabe na sabe sabe senda mwemera ya Mariki sabe wafashe icyumweru cyose yirwa mbyuka ngenda njya kuri nuza kuri Saint Famille ngo tugiye gukora ikiganiro icyumweru cyose kikandira kirangira nzindukana n'umugore tugenda tukonya tugata nzindukana n'umugore tunashonje tuzi ko ubuzima bwacu buri bukirire ku Isimbi TV uwo ngo ni umbwira ngo nemera ndi ni Kaze TV Rwanda Kiranuka TV Sikitu TV ukuri nyako TV turabasuhuje mwese rero abari mu Rwanda n'abari hanze yarwo mwese ibwota masibi butaruganya ruteja ya kigembe gisagara tubahaye ikaze muri ibi biganiro byacu mudukunda muri benshi ntabwo twavuga ngo mutwanga muri benshi namwe batwanga icyo tubakunda nuko mubanza mukumva ibiganiro nyuma mukatwandikira mudutuka kuberako mutumvise ntabwo mwadutuka ntabwo twabahakanya ibyo mukora kuko niyo kamere yanyu turi kumwe na Juste Pasteri kuri kamera kubanga bwa kamera turi kumwe na Soika Natani ndetse na Jeanne Sikitu TV hanyuma turi kumwe n'umutumirwa mukuru main speaker w'ikiganiro turakwakire bwana umuhanuzi w'Imana mahoro y'Imana Amahoro amahoro muhanuzi y'Imana Pastor Claude Imana ifite PS Umeze neza Ndashima Imana yaremye isi n'ijuru Akoze kere na umbera mushyashye Hari gihe uba wabaye ikikaratiritsiri Hari gihe uba wabaye imibiri yombi Hari gihe inzobe yatamuye Ubundi amavuta wisiga hari amavuta wisigana na madamu wawe hanyuma madamu akagwira ngumvira ku mavuta ukajya kugura yandi ukagenda uhinduranya amavuta Hari gihe biba byaje gutse umuntu akaba yabyutse ibitutsi byabaye byinshi ku bantu bityo bigatuma akunja isura akaba yahinduka igikara bitewe n'abantu n'aka kazi dukora kuko nawe uko waramutse uyu munsi ejo sikuramuka ejo bundi sinakubonye mu kigano wasinziriye mushumba none se Ezeke umuntu tuvuge uruyuki ruduhiriye hiryiri epfiriya n'urwa kuduhirira kujisho ni kimwe Hago nzi ikibazo mbajije cyari cyo ariko twikomereza ikiganiro. Ibitutsi ubona muri social media cyangwa ubona muri commentaires z'ibigano bya Kiranuka TV. Bikutwaye iki? Nta kintu biri nkwa yahubwa abantu ka. Mbabazwa nuko ngiye mfata email nka ibyaza umusaruro. Bo bakayibyaza ibitutsi gusa nta kindi kintu bakuyemo. Ahubwo nabagira inama ko biriya bitutsi. Babaye iriya email bayibyajemo cano. Barangiza ahubwo bakajya bicara kuri kamera bakantu kabansubiza byabafasha kurutaho kuko byarangira bagize gute bahembwe hanyuma kuba kugira ati nyabugogo hari ikintu cyitwa uruvunge rw'abantu muri nyabugogo kubera iyerekwa ngira kubera iyerekwa ngira nabamenye nje nderekwa ndi muri amagara ari mu gihugu cyo Budage mushiki wanjye ndi mu kiganiro ndagwamagara isaha imwe nishira amena Zoke nari nkubaje nti inyabugogo. Nabije ndakubwira nti cobora kuba namenye umujura nkoresheje iyerekwa nahawe n'Imana. Aha. Kuko nyabugogo hari abajura harabiyubashe habamo basazi. Habamo Ingeri zose zitandukanye. Uri umuntu uzubwenge. Yego. Udafite uburwayi bumwe muri ubwo ngubwo uvuze. Wamumenye. No kurikiranuka nuko bimeze rero. Niyo mpamvu hari abunzi. No kwikaze niko bimeze. Yego. No kuri Sikitu niko bimeze. Yego. No kuri nyako niko bimeze. Nakumvi. Rero ntabwo nuka babazwe n'abatukana
kubera ko niyo kamere reka bavuga ibyo bashaka kuko niyo kamere yabo ubwo bya gukurani wabi watumye ye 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 mukanya ndaje Bwana Ezekieli turakwishimiye kuri uyu munsi wa none tumaze iminsi ije nawe tudakora Jeanne nayo ndagukubita nawe izo nyashi za uri ngura acisha muri zo kamera Ariye ngo ni nyashi abandi bana bafite nyashi ndarahiye Je nazo mfite Ariko kaka ari mu America jese kaka ari ku America ariye gaherutse mu Rwanda Heruka mu Rwanda Ariko se buriya yaraje cyangwa ni video bamufatiye. Oya yaraje. Yaraje. Mhm. Kwatamamagaye kandi ufite nimero yiwe ra. Ubwo nta nimero yiwe ufite. Oya ndayifite n'ukuri. Eh. Nimero muri Amerika ndayifite. Yego twigendere rero. Yara yigeza guhamagara se? Oya ntabwo yampamagaye ariko ni twigeze tuvugana gyewe. Aguhitura. Oya nta ryampaye. Na gasamba. Kakajwe. Ibuke gutaramituro kandi twaravuganye ku murongo wa telefone gye nawe. Ntabwo nayivuga nta n'uwo nzayiha Bwana Ezekieli rero turakwakiriye murakoze cyane mu minsi yashize wigeze kujya mu muryango niba ari umuryango niba ngo ubu warabaye company bitwaga abadasigana ntabwo nkibabarizwa mu rwose kubera icyari ku nkamwe ubu nibwo buryo noneho tubone ko hari igihe twakoranye ikiganiro cy'abadasigana bukeye bagutuma ababyeyi ntabwo mu badasigana nkibarizwamo kuko nasanze imvugo yaba atari yongiro yego ntabwo ari abadasigana ahubwo nge naba batize irindi zina ryitwa nk'iki nabasigana nabasigana gute se impamvu ya mbere nkubwiye ko ari abasigana ndumva ari nge wabaye ku ikubitiro ry'umuntu basize nabo mutana byumva kimwe yego mwebwe mukabikorera kutabasiga kuba twebwe izina ryacu niryo ridutega umutego niba pastor Claude cyangwa Zekie atarabacu yego ariko bagasohoza ya ndirimbo wa muvandimwe witwa hajya nindira ofuze ngo numusinzi ariko ni wacu numusinzi ariko ni wacu bakavuga tuko byagenda kose ni wacu ikorwa byacu byiza bituma twitwa badasigana mu badasigana hamaze iminsi hashize iminsi harimo bombori avuga Ndaje iyo bombori yanirukanye na jiste Ndaje nyikubwire Bombori mu badasigana family nagiye kuva numva ngo harimo umuntu wiyitiriye inzego akita kare umuribu akitwa kare n'umunyamategeko mu badasigana yiyitaga ko ari umuribu akigira n'umunyamategeko Sinzi ukuntu rero ngo byaje kugira gutya bamutore ku munyamategeko hanyuma ariko ndumva icyo kintu cyo kwiyitirira inzego mu badasigana kibagwiriyemo none se ubwo umuntu wiyita nyine uwo muntu wiyitaga umuribo muri abo badasigana we yaje kuvumburwa nande muri bo yavumbuwe n'abagenzi be nabo biyitirira inzego ibyo ntabwo mbizi none se gute erega niba uri umudasigana sibyo ukaburi muri iyo team ntekeza ko muri iyo team nta gicuri cyo hanze muri societe ari cyugomba kuzana turacyagenda ni nk'abagiye badukanga ngo tuzibeshye ngo tuvuge ku badasigana ngo tuzajyanwa mu nkiko ngo mu nkiko badasigana ngo bafite icyangombwa ngo cyo muri presidence niko urinda umbwira ngo mfite icyangombwa cyo muri presidence iyiranga muntu yanjye nyihabwa sinyihabwa kubera ko ngomba guhabwa uburenganzira bw'umuntu iperereza oya kujya mu nyanga muntu iperereza ryabanza gukorwa eseze cyari n'umunyarwanda urumva ni icyemezo gitangwa ni icyemezo gitangwa kandi minaroke ishami ryiranga muntu rishamike kuri minaroke ku butegetsi bw'abatura kuri ministeri y'ubutegetsi none n'imiyoborere myiza urumva atari cyangombwa cyo muri presidence ubundi wajya muri presidence utabanje kwerekana ID yawe n'inkomoko yawe ndakubwiza ukuri hanyuma rero uratse gato se wabona icyangombwa kikwemera kuva mu gihugu ujya mu kindi udafite ID y'ubunyarwanda ntibishoboka rero ibyo bintu abantu bazajya bagenda bakangisha abantu ngo twakurega ngo kuko twageza njuzi narageze hehe uwo muziranye uzi cyo mwa uzi nziranye nande hari wabwiye ngo uzi cyo ndico mu bakristo kwa kwa bishop Bosco ahubwo nge nziranye none na muzehe skitu ziranye na skitu wawa n'Imana irakuzi none ubwo se urumva wankanga gute kandi kumwe n'umusaza none umunyarwanda ndakubwiza ukuri skitu aremewe
Kitaremewe n'umusaza. Jeriko pastor urabizi neza. Na muntu uje nkangisha icyaricyo cyangwa nkangishe uwo baziranye. Yego. Kuri ngeze kiyeri n'iki tuturamusuhuje. Abantu baje banamuyoboka. Aje kuri cano yiwe. Hari ikagugu baje kuri cano ya Skitu TV. Aradoda. Aradoda ikibazo rero gena Juste yatwambitse amajipo n'amashati ntayo yaduhaye. Ntabwo ari ijipo wambitswe. Ntabwo ari ijipo wambitswe ubwo niwe wivuyemo. Eh ni ipantaro. We wambitswe ikabutura. Yes foros. Yo kujya kwiga. Muri heshurize. Ah nje bone naguhitiyemo. Eh. GS Kagugu. GS Kagugu. Eh. Oya na aho naraharenze. Oya. Nje none se ninge waguhitiyemo. Wamitiyemo GS Kagugu. None aho ngusabira muzese kitu. Ariko uzimpamvu meme uzimpamvu najayo. Niho nyakwa president wa Republika yatoreye. Nange rero niyo mpamvu nahaguhitiyemo. Uremewe. Eh. Rero emeze kwiga. Kandi urabizi ko kwiga kandi hari ya Kagugu gutura Kagugu hari ya ubutuye ahantu ubutuye neza ubuturanye n'abantu beza ubutuye mu mutekano hari ya haremewe umuntu abatuye ibwami kwiga ntibirangira reka subize gutyo kwiga ntibirangira amashuri wowe urayakiriye ndayakiriye muze uniformo kwa gatano oya ejo baza umva ejo ejo nzipika nzakora ikiganiro namba ikabutura n'ishati na karuvati ejo zagikora ubwo turaza kure teguza ndaza gushaka teguza energiste na Clementine zaba yambaye jipo n'ishati oya Clementine zajya kukwandikisha kunyandikisha eh kukingo kunyandikisha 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 tuzajyana guko nago watangira bazakwandikisha ezoke ni izina ry'Imana bazove ezoke ndi imbere y'Imana ishobora byose mu gitondo saa 3 ningira kwa sikitu nta mikabutura yange ni fomu nta meni shati nta mera karuvati tuzashwana oya tuzashwana Clementine gero no ibyo bavuze nashaka jo kubihamiriza nzakora ikiganiro nambaye supresi ikabutura ya kake ishati na karuvati Pasta, ufureka kwihuta ntabwo uratangira. Turabanza tubaze Clementine niba yagutangije. Turanza tubaze Clementine niba yagutangije. Oya ntabya oya nzijyana. Oya na mwana witangije. Sikintu ni uzajyana ageze. Oya Registe. Nawe uniform yibe yarangiye. Ubwo Jane ni uzamujyana nawe? Registe. Hari ikigo namuhitiyemo. Cyahe. Hari kigo aherutse abana be baherutse kuvamo berekiza mu kindi kigo yego wazajya kwiga abana be kiri kukamunyi kuri Adaraide aho ni hehe ni hazajya kwiga irundi ndakubyiza harane hazajya kwiga kubera ko ngabana biwe bageze mu kigo bagiye kwigamo barabwa kuti dushingiye ukuntu tubabona abana ntibakwimo ejo ndabakinira filime nteguza bari kunza baha filime ejo waba amapanga ko rifite akaye hari ikibazo se muzehe nukavanga ibintu muri primaire na muntu wigana ipana na kibazo ezo cheri oya ezo cheri twa de vikiganiro eh twa de aho karakanyuzemo twari kugira ngo muri iyi minsi twagize gutya tubona kuri social media cyangwa kuri YouTube channel imwe ya Brazil ariyo zaburicya tubona yagiye gukora ikiganiro mu mudugudu wa Mataba akagari kanyabagendwa mu murenge wa Ririma akarere ka Bugesera uwitwa Nzabahayo Silas alias bya Yesu ni ku murongo byavugwaga ko yafashwe n'ubugenzacyaha RIB Rwanda Investigation Bureau bari bamufashe ariko nagari ko byavugwaga ariko oya byatanye nyine Brazil yavugaga ko n'undi yafashwe yafunzwe nyuma yaho rero Brazil twamubonye n'undi mugabo hani Bugesera zama yange mugabo muto wifitiye ijwi rya soprano niba araruto simbyibuka bakora ikiganiro bati Silas yafunzwe ariko dutegeza ko yashyiraho nimero y'umugore wa Silas cyangwa nimero y'abana ba Silas cyangwa mukuru wa Silas turategereza turabura kuri icyo kiganiro urabyibuka aribo twasuye Silas kuri station ya Ribu Nyamata aratubwira ati n'ukuri kw'Imana nta Brazil wansuye yewe nta nuwo yanantumyeho kugeza uyu munsi wa none ati uwangezeho ati mubaye nk'abakangahe mungezeho bamwe ngo Brazil ankoze ikiganiro ko funzwe ariko kandi ntabwo ndabona isukari yiwe ati sinanabona icyatuma mbasha kugura uburoso brosada cyangwa se korogati bwana Ezekiel Rukundo aha nakibaza ngo
Biravuga ngo ubwami bw'Imana buratukwa mu wapagani. Kubera iki ibi bintu byabaye kuri Brazil na Silas? Mu gihe Helena Madame Silas yajyaga avuga ati Brazil na Silas basangiye amafaranga y'umwana wanjye uriya mukobwa nyakwigendera witabye Imana, igihe aba diaspora bari baramufashije ngo bari baramufashije kugira ngo barebe yuko yakira yajya juru. Nukubera iki Brazil ibyo byabaye akarya inshuti iwe Silas? Hari nimbo Silas yaririmye ngo bareke bakuvuge sinabatumye ye yererere eh sinabatumye sinabibatumye ibyo bintu wabivuga hiki icyambere nuko Brazil ntabwo ari inshuti kubera iki y'umuntu wari we wese ukora ikigano kuri Zaburi ariko we muri inshuti harya ntabwo wagiyeyo ngiye dushobora kuba turi inshuti kubera ko ndi umushosho media ubushuti bwanje nawe bukaba icyo bugamije ari ukuzagira ngo atazatsitara nkamukubitisha kiranuka TV nawe watsitara akamukubitisha Zaburi yego akaba ari aho bushingiye ariko budashingiye ku nkuru n'ibiganiro twagiye dukorana Brazil niwe muntu wa mbere utagira inshuti muri social media icya kabiri niwe muntu abantu bibwira ko akora ibintu bye mu gikristo ariko abikora mu bupagani nge munega amatwi kongyamo na se yagiye gufasha abantu na za matera agatanga inka akagira gute ibyo byose ni ubupagani cyangwa ni ubukristo barimo arakora mujye mutandukanya abantu bagira impuwe nk'izabihehe kandi atari impuwe bihehe asate wari umuzi ni gisimba ni giki Brazil uri kumbwira ngo arafasha abantu nyine Brazil ni bihehe buretse gato nge muzi impuwe nk'izabihehe nyine bihehe buriya banzu nyumve umuntu kugirira neza ntabwo bisaba ngo akugirire neza kuko yateye kamera uneza amatwi yego twese tuzi ko Brazil tugiye kugereranya mu bakire nawe twamusanga mu cyiciro cy'umunyamakuru ukize kurusha abandi hano muri social media bayitubazi mu ba YouTube Brazil na Chita ni ndukize kurutundi Brazil ni ukize Sabe na China Brazil ni rukize ni Brazil oya umva wigendera kuri platform uzi yuko none se uzarebe wabonye imodoka Sabe agendera amajya yihindura yarayihinduye muri iminsi ishize oya buretse gato Brazil ashobora kugendera mu modoka eshatu ariko nawe ntabwo afite Ricastowa nk'iyo kuruyenze ariko menya Sabe yarayisubije iki Ricastowa yo kuruyenze we itonde ariko ni Ricastowa ni kuruyenze aho bibera se wakwitonze nka guhamaka uyu Brazil yagize igihe gihagije cyo kwibisha platform yitwa Zaburi nshya mu bukirisito kandi yiyorosha umwambaro wo kwitwa iki ubukristo rero Silas ntatekereze Brazil nk'inshuti amutekereze nk'umucuruzi wagize igihe gihagije cyo kumucuruza mu byiza kandi akaba yanamucuruza no mu gihe cy'ibyago yego cy'ibyago yes ibyo bintu rero byo gufata ngo umuntu ngo kuko ngo mwakoranye ibiganiro ngo ni umuvandimwe ni umuvandimwe se Silas tumwibagirwe twibagirwa umugore we aza kuri YouTube akagaragaza ko ari miliyoni 12 bariwe na Brazil umugore wa Silas arasharamye mu nzu nziza cyane ya Brazil agize amahirwe abonye aho agomba kukwicara ku gakanu bikumvikana warangiza ngaraza gushyiraho nimero ngo atabara abana bawe ngo atabara ibiki ni ikihe cyiza se utekereza waba warakore cyatuma ntukanigana ijambo nubwo wambajije ndakumva uyu rero Silas yikuremo iyo mitekereze ko kuri Zaburi nshya hazongera guca ikiganiro gica hama nimero azajya acaho inkunga zabo usibye ge n'umuntu witwa Potre Yong n'umuntu witwa Pastor Claude nitwe twenyine dushobora guca kuri Zaburi nshya agashyiraho nimero zacu kuzikara ibyo nta wundi nushaka uze witwaje iki nushaka uze urinde atari Pastor Claude mu rwego rwo kwirinda umunwa wa Pastor Claude ntabe Ezekiyeli mu rwego rwo kwirinda umunwa wa Ezekiyeli ntabe ari Apotre Yongwe mu rwego rwo kwirinda umunwa wa ntashobora gushyiraho nimero icyaka
nawe yashyize ubwo nawe yirindaga umunwa none se nuri se munwa tugenda uyu presire mukwiriye kubanza mukibaza niba ari wugirira mu abanyarwanda n'abanyarwanda kazi kuruta leta ikibazo cyo mujya mubanza mukibaza aho hantu ndibona humva eze cyeri neza matwe ndakumva cyane utekereza ko bari yabana biri ya zantuza za kanyarira leta itari ibaza yari ibaze ariko yabagiriye neza yaragiye asangira nabo botsanyira runonko nyirankono y'ibinonko barasangira ijumba byabo bya runonko cyatabajyanye se aho botsi nkoko mwifuru ngo abahereze kuri ako gakoko imuhanga bakubwiye yuko ibijumba batabimenyere ariko biriya imuhanga nta nyirankono yagira ngo yisanishe yereka abantu ko yisanisha n'abantu hagiye ko nta cyubahiro agira yagira ngo yereka abantu ko atari umunyacyubahiro ko ahantu hose yinjirayo ntaka twereke ariko usangira nabi ibijumba cyangwa basangira ibishyimbo kuko ibyo ngibyo nabyo mu cyaro baba bifite yego ajya batwereka ari kubaha gafiriti abatwereke ari kuba atari kubagura twatwenda twadesa atwereke hoteli muhengeri atari kubagura boda boda kuko mu diaspora ujya kugutuma kuri bari yabana ntabwo guha ya boda boda oya atansoni mukaza kutujijisha no ngo mu muragira abantu neza kandi murimo murabacuruza tugendane yego ninde mu diaspora igiye wabereye igiye mu diaspora yagucaga aka kubaza ngo mpa nimero ya pasteur juste uziko yahereje pasteur juste akamuhereza $3,000 ndabizi none se uwo mu diaspora wagiriye neza juste utekereza ko najya gufasha abayaba Chantari turagusuje muri Amerika nange yigeze ku 1,300 kera ego nyuri ngaragu ngiri ngaragu n'igaragu ariko Chantari hari akagisonge munenga najya reka nawe munenga kandi yari yaravuze ngo hari yaza atambutse ikigano kuri kirano kandi buretse kunenga zo kera buretse kunenga buretse uriya mugore akora ruko Imana yavuze buretse kunenga oya iyo nta mana juste wamba wamfashe zo kera nayo ankunde nankunde nta mana imukoreramo juste wamfashe zo kera imana imutuma kuboroka umuntu ikazongeye kamuga ngo ngaho borokora ni iyi ntimukambeshe muri abanyenzere urumva niba cyo mu bibazo uyu busi n'abashaka mu bibazo twavuganye nawe ishuro nyinshi nta kintu nigeze nta n'umuntu njya nsaba avugana nanjye arambwira ngo arashaka kungura mikorofone yego ngo ningende mbaze mikorofone ndazibaza maze kuzimubaza ndamubwira araje arambwira ngo sawa igihe ni ryari sinzi juste ikigano yakoze ahita boroka juste anamuborokana na Ezekiel imana ituma Chantari kugira inzika zimeze gutyo n'imana yabakoze najyana ibye arorere ariko nakaze kubeshya Chantari niba yarambwiye ngumva rero yarambwiye utumva rero mwana wanjye azankunde nawe akazi mfite ngiye kukuboroka nzakuborokora nkushyira materiyeri zose mu nzu dopi ere bone stage ndavuga nk'indi nge wazajyane ntawe ntahiwe umva nkubwire za materiyeri yego nge wazajyane sintahiwe n'ubundi simbeshejweho nawe ariko niyumve niba ari umukozi w'Imana ko kavugana nayo nta mana imutuma kuboroka abantu cyane ko nta muntu n'umwe uba wamusabye mbo ibyo ari byose ngiye nanga umuntu uza kundeba mu bwonko akandebera mu bwonko ubusa sinabuza yo kwigura mikorofone ukaze kunsezeranya ibyo utari bukore yerekana isurize bayimakire isurize abantu bitwa bayimakire bose ndabasuhuje nanjye ndamushuhuje imakire basuhuje bayimakire benshi se abitwa bayimakire mwese nimwiyumva muri iki kiganiro ndabasuhuje mwese namuzesi kitu mukundira yuko ari umunyabigwi ariko umuntu umva umuntu ashimira uwamugabiye undi agashimira uwamuhaye umubye abo nzashimira uwagize igitekerezo cyo kumbwira ati ubonye kamera ugakora cana ntiwabaho ashyira mu bikorwa ngurira kamera ubundi anyigisha gukora ariko uwo nguwo uzampa iby'ubuntu nanjye nshimiye uwampaye cana uwo abo nibo bakwiriye gushimirwa kurusha n'abahoze ke wari uzi ko hari umukozi w'ikaze TV ibyo twibigaruka buretse maze nyine buretse maze hagucomeke turagaruka oya ibyo ngibyo mubiretse twagiye hanyuma twikomereze yarabimbwiye yarambwiye ngo juste ngo kandi cyangwa hanyuma rero turiririma umuntu witwa Silas Nzabahayo arafatwa arafungwa
akekwaho icyaha cyo kuviyora umwana w'umukobwa w'imyaka 17 ariko kandi ejo bundi ubushinjacyaha bugira gutya buracyakuri iperereza riracyakurikiranwa Silas avuga yuko atakwica iperereza ubushinjacyaha buramurekura nubwo iperereza rigikomeje ariko hari abitwa abadasigana uwitwa Passim Mandro TV nka PR cyangwa se oyasimwita PR n'umuntu ukuriye itangazamakuru mu badasigana ndetse n'umudamu witwa Valentine utuye ngo muri Kamonyi ngirango niwe vice representant wabada niwe niwe president ubu ngo ubu niwe president barahagurutse na Passi bajya kureba ababyeyi b'uwo mwana kugira ngo baganirire nabo babaganirize bumve n'iki bifuza kuri Silas icyo Silas azira mu ariko ibyo nabyo ibyo nabyo ntabwo byemeye mu rwego rw'amategeko ku mwana wafashwa tujuje imyaka reka nyine nkubwire icyo Silas azira ku badasigana yego azira yuko umwe mu bayobozi b'abadasigana yamugiriye inama yo gutoroka arangije aramubwira ngo ni imfungwa ntuzange murire urumva yari ari kumugira inama y'imico mibi yego yo gutoroka igihugu yego Arajunda aramusubiza nti ibyo nakoze nge nta mutima ucira iki urubanza ni mfungwa ibyo hano bitubwiye kuri libo yego ni mfungwa ntimuzange murire yego icyo nico cyateye abo badasigana kubogama bajya kuri kuri kote ya wa mwana apana kuza kuri kote y'uwabo urabayobe wese ariko nibwira yuko Silas sinibyo gusa uretse ko kuvuga ngo gutoroka nibyo ntabwo twabihamya ahubwo ushobora gusanga Silas ngo bamugira inama keshi baravuga bati kubana n'umwana utabyaye mu nzu oya ntaga ari byo pastor ibyo nkubwira sinabanye nabo sinabaye muri bo yego ndabizi none se ubwo urajya kuvuguruza ibyo nkubwira kandi uri ubizi neza none se inama bamugiriye yari zo gushakana kodesha hano za Kamonyi agakuraho telefone agahindura simu kadi yego yabona byanze akiyambukira akigira Uganda bakamuhuza nabo bitwa ba murwanashyaka murwanashyaka w'umuhanzi yego akaba ari gukora umurimo w'Imana Uganda yego nabateo bose bariwe cyane kuzi ko na Theo yagiye kubera ngo guhunga indezo Theo yagiye Uganda yego ntabwo ari mu Rwanda none saru jya kuri ya TV show ari gukora ibiganiro bugande mu minsi yashize numvise ngo nibijyanye no guhunga indezo ubusege ninjye Kampala uzavuga ngo nataye urugo uyo we nago twavuga ko wataye urugo wowe nujya Kampala tukakubona kuri yago TV show yago ni inshuti yawe nje yago ni inshuti yawe ni wurira turi nite ukajya Kampala no chat tuba turi na chat hano hanga ari na hano mu Rwanda oya ntawo hari arahari eze ke naba hari muri aka kanya ndi imbere y'Imana nemeye ibihumbi 10 ibihumbi 10 zuko na amafaranga umaye ko pasta korode nyuranze ntabwo yagari mu Rwanda yago ntabwo ari yago mu minsi ingahe itatishize yaje Kigali noye ntabwo yahaje none se cyo bikubwira kare na kantu yakubisa abantu ngo pa pasta ndi imbere y'Imana wemera ko nge na yago turi inshuti ntabwo mbizi wemera ko tuvugana simbyemera niba utabyemera nta oya ariko kimwe reka ndeka kugira oya ndabyemera ndabyemera oya reka ndeka kugira oya ndabyemera ndabyemera kuko ndibutse oya waramuhanuriye igihe kimwe arwaye waramuhanuriye musanze yago kwa ba kwa wakwemera ko ejo yari ari musanze yago yagiye gusura ni Paul ni Peter umwe muri abo ngabo nyire ngo abanga babiri bitabye Imana wamenya ko yari ariyo oya none se ko nge mbizi ibyo uvuga n'ukuriza wowe tuza amakuru hari amakuru ugira ariko hari nawe utagira uhamuhamagaye se muri iki kiganiro ndamuhamagara se ukamubwira ngo turakwemera turakwemera yagira abizi ndamwemera ju tumubwire ngo hejuru ndamwemera nabizi niyo mpamvu niyo yagona sabe wemera nde yagona sabe na sabe sabe se ndamwemera ya mari iki sabe wafashe icyumweru cyose yirirwa mbyuka ngenda njya kuri nuza kuri Sainte Famille ngo tugiye gukora ikiganiro icyumweru cyose kikarinda kirangira nzindukana n'umugore tugenda tukonya tugata nzindukana n'umugore tunashonje tuzi ko ubuzima bwacu buri bukirire ku Isimbi TV uwo ngo ni umbwira ngo nemera ndi narize ko sabe umwemera nemera umugabo wagize uruhare rwo kuvugwaho amakuru nkariya akaza hano ntanabwira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi ati inkuru mwumvise sizo cyangwa se nizo ariko mumbabarire wose ndamwemera ngo bimarire twigarukire muri Bugesera
tugaruke mu Bugesera. Tugaruke mu Bugesera aho naho turagaruka mu kanya. Turahagaruka turamugarukaho sabe. Hanyuma Silasi ntacyo yamariye. Silasi yarafunguwe. Ariko yaguhari cyo yamariye. Urarebuga sanga Ezekiel urumuhanzi w'indirimbo za gospel. Niryari nzamari mirimo wampaye ngo nsezere misi nigere iyo mwijuru sange yawancuriye turirimba indirimbo ya Mose niyumwana w'intama nzamumenya kwa ari Yesu Mukiza wanje wamfiriye Melodi yawe iravangavanga Ewe ndavangavanze Hanyuma Icyo navuga ro ni iki ngiki Uri umuhanzi w'indirimbo za gospel Pastor Justin umuhanzi w'indirimbo za gospel Kwera iki Silasi muramuteganyiriza iki Mwaramusuye nibyo narabibonye Namaso yange ndumugabo kubihamya twaranajyanye mu modoka Ariko kandi Muramuteganyiriza iki nk'umuntu uri hanze Ezekiel na Silasi Ezekiel na Juste nundi muhanzi wabo inshuti yanyu mwaganira mukavuga muti niyo bya bitanu ariko twabifashisha Silasi buri igifungo ze cyane ntabwo ari ikintu cyiza iyo munafunguwe buriya hari ikindi kintu abayatakaje aho niho shaka hari ikintu nakagombye kuba namu na kuko mvuze ngo abahanzi babadasiganaho urumva bavuze ngo basigana njewe hari icyo nakagombye kuba namuteganyirije ariko nibaze ko yafunguwe akaba bizi neza ko ndumwe mu bantu barayijo njya kumusura yego akaba taranambipa nange naramuhamagaye ejo mu gitondo umunsi wose banza wumve akaba taranyandikira byibura na message Urukumva? Yego. Kandi turi mu bantu byibura bahageze. Ese ubundi arinda burana ngabantu nibamusuye? Abamusuye bo. Yababwiye iki mbere amaze gusa. Harwo yaduhamagaye ngo yatashye. Sibyo? Rero biragoye Silasi numwiyemese. Untega amatwi nge nkunda kuvugisha ukuri. Ndakumva cyane. Pastor Claude. Yego. Nge naramutse nkubonye. Ndi kuriya. Nkimara kuvayo. Niwe muntu wa mbere nabwira. Ni na Yesu yabonekeye abigishwa bari kumwe nawe bari baba. Uri kugendana. Igaliraya. Nakubwira nti wa mugozi wasanzemo cyagihe. Na uvuye. Shimiye Imana yuko burya ibiganza byanyu. Buri uzi ko kwikora gutya tukagenda. Umuhanuzi pasteur tukagenda. Uzi ko ayo mavuta ari Imana. Kwana mu ijambo rivuga ngo komera uwiteka. Imana ifite piece. Ukwiriye kwibaza impamvu twaje. Wenda washobora ko yaratekeje ko tuje kuvuga tuje gushaka amakuru ariko twaraje turicecekera nta n'umuntu nazi ko twaravuze uri kumva rero uje uhagarika abantu bafite ubwiyemezi uri kumva kuko ashobora no kubatashimiye abantu muri ubwo buryo ejo akazisanga mu yindi situation atazatabarwamo umusaza ariyo twavuga ngo ndise buko yaravuze ati ntabwo ndi bucogore niba musubizayo ni wazaba agize gute yikozeho yikozeho twe twaragusuye biba ngombwa ko umwe muri twe sibyo yikora ku mufuka wiwe agira akantu agufasha ubwo wari uri kuvuga ngo ntufite icyo kuryamaho nibura wakagombye kuba waravuyeyo yavuga ko n'imyambaro uko yari yambaye ngo niko yavuye rimwe yambaye byibura twakagombye kuba tuzi nkuko watubwiye ngo nimwe bana sibyo bambere mungezeho mungezeho abo bantu bambere ari kuba warabaye kandi twabaye n'abanyuma twabaye abambere tubana abanyuma yes ukibaza hakoreshejwe izihe mbaraga zitumye abo bantu bangeraho dukoresheje sansi duturutse i Kigali yego juste avuye Kamonyi ibi bintu byo kuta byo kudaha gakira ibikorwa abantu bakoze nibyo bituma abantu tunanirwa kuba twagirira neza rero Silasi nta kindi giye ndibuze kumubwira ahite yiga icyatumye Prezira tamusura gahitamo kujya gukoresha abana ubunange ubutuvugana nshobora kuba ntafata ati cyanjye ngo nongeye kuyipfusa usabwo ndimo ndamusura ahubwo nkajya kureba ukajya kwikorera inkuru muri karitsiye yes kuko nananiwe gukora inkuru pastor ntago twebwe twagiye gukora inkuru z'uwo mwana wawe sibyo twarabyiturijemo twarabyihoreye urabona Ezekiel ku munsi w'ejo nange na mureke rero Nange hari nuze najyanye n'umu ahubwo nange none ndajya kureba uriya mwana najyanye n'umugabo witwa Daniel Pasuima Notive avuye gukoresha ikiganiro yashyizeho umuyoboro yashyizeho link twese turayoboka
abantu bagira gutya basa nabo wungunganya baterateranya ibihumbi bigeze ku ijana kugira ngo umwana abanze abone telefone n'uzajya umukenera azamubone kuri telefone. Urumva ko bari gukora igikorwa cy'Imana. Mpamagara Silas ejo mu gitondo hashize. Ndamuhamagara ndamwandikira Silas ntiyasubije. Umuntu amuhamagara turi kumwe wamusuye ntiyamubona. Nabwo yamwitabye ku nshuro ya 10. Niba nimero atarayizi sina nabizi. Amwiyemeraho bikomeye cyane mubwira amagambo yakasa mutwe. Aramubwira ngo abajyanama aramubwira atese kundakariye naragusuye ririma nyuma yaho nkagusura kuri sitasiyo yari Binyamata ati kandi ko twagerageje no kujya kureba ababyeyi buriya mwana ndi kumwe n'inshuti zanjye ziye ngo abo mu wadasigana wanyeretse ngo pasi se ngo nande wundi ngo na Valentina niba ari Clementine ngo abo ngabo bihore ngo nta nshuti mfite niko yavuze ntaza afite nyine so bivuze iki rero buretse gato uragira inshuti gute wowe ubwawe utazi kuzibungabunga erega kugira inshuti ni ukubishyiramo imbaraga nurese niba Pastor Claude ari kubyumva gutyo gusa ngo warafunguwe kandi ubizi yuko yagusuye ukaba wumva ngeze kera ari kubyumva gusa gutyo gusa ngo warafunguwe nanatuye Nyamata kandi yafunguwe ari nimugoroba izo nzika mu abo yari no kuza kanaruhukira hano akaryama karuhu ahubwo si izo nzika ntuye hano Nyamata izo nzika afite zitamurinda gukora ibibi bituma yisanga mu maboko ataraye nizeye ntago yumva ko ibibi avugwaho ari byo bimuteza kuba nta nshuti afite ngo ashobora kuba hari umudiaspora ufite amafaranga menshi ejo numvise binogwanurwa ngo ushobora kuba agenda kuzaho ibiganiro byande bya Silas abikuzaho kwande ariko ntabwo arampamagara yewe abikuzaho kwande simbizi tuzabikurikirana tugende hanyuma aho twibazaga ngo kuki Brezile atasuye Silas twumvise impamvu Brezile ashobora kuba ataramusuye nawe ubwawe se yongeye kwisanga mu mwuka ataraye wakongera gutwika Silas yawe ngo ugiye gusura umuntu mba buriya rero bacumaga ari mu kinyarwanda ikibi giharirwaho kandi gitabwe iwabo nta wamenye iby'Imana ikora buriya nawe ntabwo uhamagara ukaza tukajyayo ushobora kuba ntakongera akurabizi udukura igitaraganya kwa Ski twari kwa Ski twanga gukora ikiganiro kwa Ski duhagarika ikiganiro cyacu ati tujye kumureba yego bwana Ezekiel Rukundo reka nubwo abantu bavuga ngo turi babi turi beza turi tukiri muri iki kiganiro nduva nenda kugira ngo twerekere ku musozo w'iki kiganiro kuko abatumirwa ni benshi bari hano ugize gutya mu minsi yashize Bishop Gerard ubwo yaramaze iminsi avuye kurya shokora guhabwa shokora no kwambikwa ingofero no guhabwa inkoni inkoni yubashye y'icyubahiro nyuma yaho wabaye escort ujya Masaka niba ari Masaka YouTube abanyamakuru bakora ibiganiro bareba kandi ufite umurongo wagombaga kuwishyiraho icyo kiganiro kuki utahawe ikiganiro na Pastor Mutesi mujye abandi yari yabahaye ibiganiro biterwa n'urwego wemerwamo n'umuntu wowe ntabwo wari wemewe ntabwo ngiwe mpatira Pastor Mutesi ngo nanyemere muri ubu buryo kuko afite abamuyobora ubwo ni bande ni Gerard ntabwo ari Gerard Pastor Mutesi agira abamuyobora ni Spiriye w'umunyamakuru ntabwo ari we ni Chita afite ndakubwiye ngo afite abadiaspora undi ari abadiaspora bihaye kwinjira mu buzima bw'abandi bantu yego agashaka kukuyobora wabyumvise ntuzicarane na Claude umunsi wicarane nawe nzahita nkwanga nzahita nkuvaho akaba ariyo sisiteme bemera kugenderamo ku buryo kubona ikiganiro cya Ezekiel kuri kiranuka cya Pastor Mutesi kuri kiranuka yego bishobora gutuma Pastor Mutesi atakaza public yiwe ibyo ni bimwe mu bikunda gukoreshwa namwe mu ma YouTube ya hano mu Rwanda tuzi ku buryo nayo ubwayo abafite kondisiyo yego agenderaho Pastor Claude ntituzongera kumubona hano kurikira ku Isimbi TV ntituzamubone kuri Zaburishya yego nitunamubonaho uzaburi kumubaza ibintu bikomeye bimutamba nkuko Boaze yego yagaragaye ubundi niho nashakaga kubanza kwinjira naje ariko ndaje urikumva nuko Boaze yagaragaye kuri Zaburishya ubwo dukomezaho Mutesi turagaruka reka mbanze kwa Mutesi Pastor Mutesi ni umwe mu badamu bazi gukora
ubu akantu nakwita uburyo bazi gusiga ikirunga akantu kitwa uburyari. Yego. Uri kumva? Yego. Kuburyo akwereka akarwaye. Kandi atarwaye. Atarwaye. Akakwereka ko hari bije z'amafaranga akeneye. Kandi ntayo. Yego. Abambari biwe bagahita bazi inyuma muri comment kuko tuvuze ibi, bagatangira kwerekana uburyo tumurwanya, bagatangira kwerekana uburyo akorerwa ihohoterwa. Ese mutekereza ko ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwo bwishimira kubona umuntu ari gusabiriza ku mashusho media? Ntabwo ari byo. Ibyo bintu ubundi iyo mujya kuvuga gutyo mutekereza yuko aba bantu baba ari no gutukisha igihugu cyacu bagaragaza ko igihugu cyacu nta bushobozi. Ni ikibazo gikomeye. Twebwe abanyarwanda ubuyobozi burimo buratwigisha kwigira. Uri umugore twafatiragaho icyitegererezo, urambara neza, uraberewe, ufite YouTube channel, uba muri etage. Ese nta kimwaro biguteye kubona umuntu uba muri etage ari gusabiriza amafaranga yo kujya kwivuza? Bo aho hantu abantu barahibaza abambari. Ndeka mbaza abambari. Yego. Abambari biwe mwebwe nta kimwaro bibateye cyo kubona umuntu ashobora kuba yagira situasiyo akarinda kuza kuyivuga kuri media atanafite inshuti yabwira mu gikari ngo zibikore mu buryo bwazo? Ni ikibazo gikomeye. Nta kimwaro mufite ku buryo umuntu atega indege akiri ku kibuga cy'indege akabanza kwifata amaselfie akifotora akereka abantu ko agiye. Muri kumva nta kimwaro? Ikibazo gikomeye cyane. Uburyo yururuka bigafatwa. Mwari bwabone abayobozi bacu, abaministre n'abandi bayobozi bajya kugenda baraza bagatumizaho amakamera ngo nimuze ngo turagiye. Ntabwo bishoboka. Nunezi kuki bundu abantu tubabwiza ukuri ko ntimwumva ukuri? Ntabwo byashoboka. Bya makuru mfite nuko uyu mwene data ari mu gihugu cya Kenya kandi yibereye mu ivugabutumwa. Sibyo? Yego. Tekereza rero aho ivugabutumwa rihinduka uburwayi. Mba buretse gatoya Ezekeri. Pastor Zenata's wisdom. Turabashimiye ko muba mukomeje kudukurikirana kandi tubashimira kuba mukora channel subscribe no ku nama zanyu mutuduha. Uyu munsi turi kumwe na Bishop Kabasinga Magi. Karibu Bishop. Yego, nakoze cyane. Rero hari amakuru twumvise yuko turi kwitegura umushyitsano mu gihugu cya Kenya, umushyitsi guturuka mu gihugu cy'u Rwanda, Pastor Mutesi. Ese Bishop, ayo makuru niyo cyangwa ntago ari impamo? Yes. Turitegura Pastor Mutesi araza uyu munsi, turimo kwitegura kujya ku airport kumwakira kandi n'ukuri tubahaye ikaze mwese kugira ngo muze mwumve ijambo ry'Imana. Topiki y'ijambo iravuga ngo ni ukugarurirwa ibyacu byanyazwe. Imana ibamugisha cyane. Ndagira ngo rero mwabyumvise ko ntabwo twibeshye rwose, ya makuru n'impamo. Mu kanya rero mu gihe kitarambiranye tubaka tugiye kujya kuri airport kwakira umukozi w'Imana. Ese Magi, Bishop, ese gahunda iteyite, ese amateraniro bimeze bite? None se ako kantu numvise aka kani hospital Pastor Mutesa yiyobate na Agape Solution Church nyine Pastor Mutesa ayobate akaruhukira mu rusengero kandi agiye kwivuza? Bayita Agape Solution Church Kasarani Maji Mazuri ndanahazi n'urusengero ndaruzi. Pastor banza witonde. Pastor Mutesi yitiranyije hopitari n'urusengero na hopitari yabyitiranyije ariko yabasabye amafaranga yo kujya kwivuza harimo n'amatike y'indege. Urumva ibyari ibi rero nibyo tugaruka hano tukagaragariza abantu, abantu bakaduhindura injajwa. Ese mutekereza ko natwe nk'abanyarwanda atari ikimwaro kuri twe kumva umuntu ufite izina riremereye abeshya ko agiye kwivuza kandi agiye kubwiriza ubutumwa? Nese icyo gihe biba ari ubutumwa? Urumva atari ikimwaro kuri twe abakozi b'Imana? Babyita ubutumwa bw'ibinyoma, si ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Urumva atari ikimwaro kuri twe ubutumwa bw'ibinyoma? Urumva atari ikimwaro kuri twebwe twitwa abahanuzi? Ni ikibazo gikomeye. Urumva atari ikimwaro? Uyu mudamu Bishop Magi kubatamuzi, uyu mudamu wararengana kuko ibyavugiwe hano kuri social media zo mu Rwanda ashobora kuba atarabikurikije. Kandi uyu ni cita mbibutse ari cyagiye avuga ngo banyisha urubozo, ngo yica urubozo, ngo ndambiwe iyica urubozo. Hari ibintu tugomba kwamagana. Mwabyumvise neza? Aha ngaha ni hamwe cita mukoreshaga ikiganiro akavuga ngo titre cita yandikaho ngo ndambiwe iyica urubozo. Arangije asabamo amafaranga, cita musabiramo amafaranga yo kujya kwivuza Gakani Hospital i Nairobi. Mu kiganiro cyatambutse Juste
mwakoranye cyaranyuze ku Ikaze TV. Justin yavuze ati biriya bipapuro nabira bikarakasi by'intuze by'ibishashi byo mu cyuma ati mu myaka yatambutse Mutesi yarabinyerekaga ati none uyu munsi nasa Mutesi muyobewe mu minsi yashize arakoze impanuka kuguru yakoze imaruka ku kuguru bira byose nawe nagabyerekaje rari je ndawe kareba nka bamuntu bari wabo inzu harimo irashye oya njye hari ibintu hari ibintu numva nifuza ko twakira umuco sibyo pasa Mutesi ntago ngiye mwanga nange si mwanga ariko hari ibintu ndeba nkabona bimo kudutukisha no gutuma bamwe muri twe twitwa abakozi b'Imana dutakarizwa icyizere gyewe ngomba gukora ikiganiro nkamagara Bishop Magi wacyumvise dutakarizwa iki ikizere ko nshobora kuzabwira abantu narwaye mbabwire ngo ndarwaye ngiye kwivuriza hanaha babyumve bazavuga ati nawagiye mwivuga butumwa mu Buhinde ezoke tutagiye kure hopitali ya Muhima niriya ndwara barayibaga ngiye nigeze kuganira n'umuntu w'umuntu hopitali CHK hopitali Kanombe hopitali n'amavuro yo muri privé CHB ibutare biriya bintu kari akantu yavuze ngo kakabuye kinduza riba ririki bagakuramo wabyumvise aho tukibaza buri gihe hopitali aga kani hospital Nairobi harya ngo tuzareke kuvuga izina Mutesi ngo dukunde tube mu Rwanda mahoro po turanabihasi hari oya hari ibintu tutabamo ubuse nibi byabamo gusebya ibitaro byacu byo mu Rwanda tujye tubwizanya ukuri ngaho noneho bazatanga ikirego muri buda mbabaze niba akanuze kare akabuye niba arindurwe batubwira Kanombe abaspecialiste bahaba bakora iki Faisal niba hari CHK niba hari ibitaro bya Butare niba hari kuhindutse nk'umuntu uri mu kiganiro nanjye hari urumva bavuta bafasha dukomeze njyewe ikintu nshaka kubwira abantu unyanga azanyange n'ubundi ni hahandi namenyereye gupfusha nkihambira mukaniyo nanga kandi zuke banza witoye ayo magambo de yanze uretse wamenyere gufushwa ihambira se kubera yanga nabonye hari abantu nawe ntukare mu rwango mu mitima yawe gutobara batagutabara niyo yanyu nubwo ari wowe uri muzaje barorera ubundi se abantu baraga ufite imodoka zuke ko tujyanye ibibazo kuri kamera uruhinja rwo mu ndaro rwagize ibibazo banza wumve twe dufite uko dukemura ibyacu uwo mbwira naba dukurikije uretse abo mbwira naba dukurikiye nabonye bari imitsi mu mitima yabo ibintu biti inzangano inzangano ni bimitse mu mitima yabo ibintu byo kutwita injajwa injajwa irenze uyu mudamu ubeshya kagiye kwivuza tukamubona mu rusengero uyu none se uwo mu bishop watangaje kagiye kumwagira uyu ni wa mu bishop amuhanure ko rusagara zapfa ngo kandi azagira amahirwe ntazagwe mu nzu ntazagwe mu Rwanda yari dogiteri wari umwakire ku kibuga ni dogiteri wo mu mwuka ntabwo ari dogiteri wa hutkari kakana abatagira yo kwivuriza muri aka kare icyakora amahirwe yitwa Bishop Magi icyakora amahirwe ni Agape Solution bagira abo babeshya bagira aba diaspora ari abayakore yapfuye ubusa twebwe tuba turi aho ku makamera inzara irabishe muvugishwa n'inzara nta wukugaburiye dore ukuntu kambaye ubusa nta wuguhaye imirimo mukora idafite izandikwa izaba nk'imiriro izaba ya mirimo ya mwakoreye abo babo waze nabantu zo bazano kuri kamera ati nta muntu wagize icyo tumarira urumva yego nuko nguko ariko icyo nshaka kubwira abantu unyange unkunde untuke ntuntuke ntawe ntahiwe ukuri mujye mureka kuvugwe turambiwe abantu badutukisha bagatukisha izina ry'abapasiteri bagatukisha izina ry'igihugu cyacu twe twigishwa kwigira kabisa tukishakamo ibisubizo igiye pasa Mutesi yabereye ubu nta shuti afite yamuguriza yamuriza indege none se urinduwa muri ubwo buzima buhenze ubu ko tuba mu nzu z'ibyumba bibiri na salo sibyo tukaba mu nzu y'icyumba kimwe na salo ntago tunyuzwe gutujya kwihanika ukaba muri etage warangiza tukakubona uri kuri kamera usabiriza amafaranga yo kujya kwivuza wavuye muri etage ukajya muri kadasiteri kujya kwivuza bigahinduka itike y'indege yo kujya mu giterane aya ibyo bintu ngiye hanyuma ku kibuga cy'indege cyo mu Kinyata i Nairobi abakristo b'itoro Solution Agape bakamutegereza n'indabo nk'umuvuga butumwa ugiye kubwiriza igiterane mukanya bamba ribe ntugiye kubana muri commentaire ngo ubwo ngo babanje ngo kujya kuvuga Imana no kugira gute umurwayi savuga Imana
oya imbaraga zo kujya ku ruhimbi iyo umuntu avuga umwuka umushiramo kirya ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko atarwaye kukiyaza kubarwaye aba yahitiye ku bitaro yaza kubabajwe n'uburwayi c'est ça icya kabiri iri ya ndwara umudokteri wanganirije yambwiye ko iri ya ndwara ikigufata bikimara kugaragara ko ari yo ndwara urwaye ntushobora no gutera intambwe imwe ngube wagera ara kuri kaburimbo ntibishoboka ntago bibaho batarakano bataragakura barinda kuzana mbirasi ikagutwara bakagenda bakakabagaba amara gukura mari ya mabuye ubuzima bugakomeza batinze nta n'iminsi ibiri wamara ugihumeka umwuka ubuzima bugakomeza hanyuma cyangwa tuvuge ko baba baramubaza igihe yavugaga inshuro ebyiri eshatu se none savuze avuze inshuro zingahe karwaye no mu gihe cya Rusagara ntago yavugaga ko ari gushaka amafaranga yo kujya gushyingura Rusagara nayo kujya kwivuza muri Kenya yego niko yavugaga icyo gihe yaba yarigeza gutangariza yuko byasubitswe wapi ntabyo yavuze none se ntabyo yavuze hanyuma ezeke iyo turebye tukitegereza Mutesi nawe harahagira karambirana rwose iyo turebye tukitegereza Pasteur Mutesi nubwo mufite muba mufite abantu babavugira babagerera yo babagirira gute aki ibi bintu mubihagarike du hakikishe cyokora niba hari ikintu tubaze ako mwari bwabo ne hari umurundi mwe bwabo ne hari umurundi cyangwa umurundi kazi ugira umutwe imitwe nk'iyo ngiyo aha twakibaza ngo mbese kuki dukabije Karegeya Omar Jean Baptiste yarabivuze kuri Jaras TV aravuga ati oya aho tuharenge aho tuharenge aho tuharenge reka tuvuge ibya Ezekiel na Claude hano mu kiganiro reka twigire kwa Boaz nabo turahava wowe iyo ureba Pastor Mutesi iyi ni ishuri ya kangahe muri Nairobi barahamaga ndakurahira eh mwita hello warumbwire gute amahoro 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 bwana Yesu asifiwe sana asante ntani mero ya hano ufite sina namba ya hapa Kenya Pastor Mutesi bado yuko hapo kanisani nani Pastor Mutesi wa Rwanda ni nani tunaongea na yeye unaongea na Johnny wavuze kinyarwanda kwa kuvuga Kiswahili urimo uravugana na Johnny